Reka dutangire agafilimi. Dutangiye tubona umugabo ari kugenda mu muhanda, ariko bisa neza neza nk'aho ibibazo byamurenze. Dukomeza kumureba twitegereza neza cyane, yari afite akavera ka black. Uyu mugabo aherereye mu gihugu cya Uganda. Turibaza tuti: ubundi uyu mugabo byaje kumugendekera bite bituma agenda areba ariko atareba neza iyo ajya? Mu by'ukuri yacanganyikiwe. Tugiye kureba icyabimuteye gucanganukirwa. Aragiye, ageze imbere y'abantu, ahasanze umuntu uhagaze, biramucanze. Nawe ari kugenda areba, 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 ageze imbere arahagaze, ari kwitegereza cyane, yibaza: mbese uyu muntu ari kureba iki? Nanjye reka nirebere. Nuko niko agafilimi katangiye kageze aho karyoshye. Uyu mugabo nubwo ari kureba, azi ibijya mbere, cyangwa gusa bitumye ahindukira, ubwonko buva aho yari ari kure cyane. Imodoka ribona mugongo no mu muhanda. Cyakora abonye ikintu gituma kimugomesha, kuko agiye kuba arasoma nawe. Ndabona ari ku kazu ka MTN, harakinguye, sinzi ngo imbere ni ibiki bijyamo.